Ndabashuje mwese abakunzi b'ijambo ry'Imana kandi ndabifuriza umugisha w'Imana mwinshi cyane aho muri ndabifuriza kugubwa neza aho muri mu migabane yose Afrika, Burayi, Amerika, Australia, Asia abari hano muri ibi bihugu by'ibituranyi Tanzania, Burundi, Uganda, Congo, Kenya ndetse aho muri hose abari Central Africa abari mu bihugu byose ndagira ngo mbifurize umugisha w'Imana tugiye kuganira ijambo ry'Imana ndabararika niba ufite inshuti abantu ukunda ubasangize iri jambo ry'Imana kuko ni jambo ryiza ni jambo rivuga ku masezerano y'Imana mbere ya byose rero reka tubanze twiragize Imana iduhe umugisha Mana turagushimiye umugisha ijambo ryawe imitima yacu kandi umuntu wese uryumva rimwubake rimwigishe rimuhishurire umugambi wawe kandi rimukomeze rimuhe ibyiringiro by'amasezerano utanga turagushimiye ni mu izina rya Yesu amen turaganira rero ku magambo ari mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Luka igice cyaho cya mbere murongo waho turasoma duhereye ku murongo wa 37 Luka igice cya mbere 37 aramagambo avuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere dusome muri Yosua 21 murongo wa 45 aramagambo avuga ngo nta jambo ryiza na rimwe muyo Uwiteka yasezeranije ubwoko bwa Isirayeli ryakutse ahubwo byose byarasohoye mu nyihanganire nsoreze mu kubara igice cya 23 murongo wa 19 n'uwa 20 Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no gukora ntizabikora ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza dore nategetswe kubahesha umugisha nawe yawubahaye simbasha kuukura muri aya magambo dusomye turaganira kuri iri jambo nababwiye ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere iyi Imana ivuze biraba yategeka bigakomera Imana mu bintu biyiranga irindi jambo ryayo ikarisohoza iyo dusomye Bibiliya tubona hari abantu Imana yagiye iha amasezerano kandi ikayasohoza hari amasezerano y'abantu bose Imana ishobora gutanga amasezerano ku bantu bose abari ku isi bose Imana ikabaha amasezerano nagira ngo mbabwire ngo abari ku isi mwese Imana yabahaye amasezerano kandi ishaka kuyagusohorizaho nusoma ijambo ry'Imana mu rwandiko rwanditswe na Yohana igice cya 2:25 haravuga ngo iri niryo sezerano yadusezeranije n'ubugingo uhoraho Imana ishaka guha abari ku isi bose abumva ubutumwa bwiza bakizera bakakira umwami Yesu bakihana bakabatizwa gukizwa Imana yabasezeranije ko bazakizwa bagahinduka icyaremwe gishya mu gihe bemereye Yesu ayo magambo tuyabona hehe tubona mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana 3:16 aravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka aya ni amasezerano Imana yahaye abari mu isi bose cyambere ni isezerano ry'uko Imana ibakunda ubimenye niba utarunabizi Imana iragukunda pe cyane ndetse byatumye itanga Yesu ayo ni amasezerano abantu bari ku isi abari ku isi niba hari umuntu uzi uri kuri isi ugihumeka ukwiye kumubwiriza ubutumwa bwiza unanamusherinze iyi nkuru ukamubwira ngo Imana iragukunda Imana iragukunda Imana yaguhaye amasezerano yo kutarimbuka nuyizera Yesu ukihana ubundi kugira ngo umuntu akizwe ari nambwe bigiratera nukwizera nukwihana ubundi agahinduka icyaremwe gishya agatangira urugendo rwo kwinjira mu bwami bw'Imana hari amasezerano Imana itanga ku muryango famiye Imana ishobora gusanga famiye ikabaha amasezerano kandi nayo ikayasohoza Twibuka ka yanga Imana yasohoje ubwo Yesu yazaga muri isi turaza kubibona aya navuze yo mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana 3:16 Yesu Imana yaramutanze iramuduha nuwacu n'uyu munsi nu Imana yaramuduhaye ni Emmanuel bivuze ngo Imana iri kumwe natwe na amasezerano Imana yasezeranije kandi yari yasohoje Imana ishimwe Imana itanga amasezerano yo ku muryango itangiriro 13:14 haravuga ngo Lota amaze gutandukana na Aburahamu Uwiteka abwira Aburahamu ati rambura amaso urebe uhere yahuri hano ikasikasi ni kusi ni burasirazuba ni burengerazuba igihugu cyose ubonye ni we nzagihana urubyaro rwawe iteka ryose kandi nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'umukungu wo hasi umuntu yashobora kubara umukungu wo hasi
urubyaro rwawe narwo rwazabarika. Haguruka ugende unyere muri iki gihugu mu burebure bwacyo no mu bugari bwacyo, kuko ari wowe nzagiha. Aburahamu yimura ihema rye aragenda atura ku biti byitwa imyeroni bya Mamure biri Heburoni, yubakira Uwiteka igicaniro. Nk'umuryango iramubwira ngo nzaguha igihugu wowe n'urubyaro rwawe iteka ryose. Ni Isirayeli uyu munsi, ni Palestina, ni igihugu Imana yahaye Aburahamu. Kandi iramubwira ngo n'urubyaro rwawe, kandi icyo gihe nta mwana yagiraga, yari atarabyara, ariko Imana isanga uyu muryango iravuga ngo nzabaha igihugu, nzabaha n'urubyaro, kandi abana benshi. Imana ishimwe. Imana ishobora gusanga umuryango, igasanga umugabo n'umugore aho bibereye, aho baba bari hari hose, Imana ikavuga. Ndabifuriza kumva ijwi ry'Imana, kandi Imana ivuga neza. Iyo Imana ivuze, ibyo ivuze no kubikora irabikora. Twasomye ijambo rivuga ngo si umuntu ngo ibeshye. Rero wowe navuze ngo ushobora kuba uri kumwe n'umudamu wawe, cyangwa se uri wenyine muri umuryango, uri umusore mu muryango, uri umukobwa, Imana itanga amasezerano. Enda reka tubisobanure neza. Hari n'amasezerano Imana itanga ku muntu ku giti cye. Itangiriro igice cyawo cya 28:15 aravuga ngo dore ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Uyu ni Yakobo. Mwibuke ko yari yarahunze, yari mu rugendo rw'akaga, urugendo rudafite icyerekezo, urugendo atazi iherezo rye. Ariko aryama ahantu ngo agera ahantu ari ninjoro, bumwiriraho adafite acumbika, afite ibibazo, nta hantu yajya, ngo aryamye yisegura ibuye, ngo agiye kumva ninjoro ngo yumve Imana iramubwira ngo ndi kumwe nawe. Imana ishimwe. Buri Imana igitanga amasezerano ku muntu ku giti cye. Ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose, kandi ntabwo ari ukukurindira yo gusa, nzanakugarura iwanyu, sinzagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Aburahamu Yakobo nibwo yavuze ngo ni ukuri hano hantu hari Imana nanjye ntabwo nari mbizi. Ahiga umuhigo aravuga ngo numpa ibyo kurya n'ibyo kwambara, ukazangarura kwa data amahoro, uzaba Imana yanjye. Niyo mpamvu Imana yitwa Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Baba baragiranye amasezerano, Imana iba yarabasezeranije amasezerano ari bonyine ikanayasoza. Iramubwira rero iti nzakurinda, nzakugarura, nzabana nawe. Mwibuka ko yagiye kwa Labani. Labani yari umuntu mubi cyane. Umwuka wa Labani ntabwo ngukwifuriza mu buzima. Yaragiye kandi uyu mwuka uriho abantu bajya ari abantu bakorera abantu babariganye babahemukira. Ariko iyo ufite amasezerano y'Imana ku giti cyawe, cyanze bikunze Imana ikugirira neza. Uyu mugabo rero cyangwa se yarakira umusore, Imana ibyo yamubwiye byose yarabikoze. Nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Imana yaramusoreza amasezerano, asubira iwabo, afite abana, afite imitungo, afite imigisha. Imana yamuhinduriye izina, yamwise Isirayeli. Shuti yanjye, nanjye ndakwifuriza kuvugana n'Imana. Imana ikaguha amasezerano ku giti cyawe kandi ikazayasohoza. Imana igitanga amasezerano ku muntu ku giti cye ikayasohoza. Imana itanga amasezerano ku gihugu. Iyo usomye kuva 3:4 umurongo waho wa 24 haravuga ngo kuko nzakwirukanira amahanga akaguhunga, nkagura ingabano zawe, kandi nta uzifuza igihugu cyawe, nujya uboneka imbere y'Uwiteka Imana yawe ibihe bitatu uko umwaka utashye. Abisirayeli Imana yarabwiye iti nimunsenga mukaba imbere yanjye igihugu cyanyu, ntaba amahanga azakirwanira ngo nyemere mbemerere. Igihugu cyanyu nzakirinda, nzagura imbago zacyo, nta mahanga azakifuza ngo mbikunde. Aburahamu bambe Abisirayeli Imana yabasezeranije ko igihugu cyabo izacyagura ikabaha umugisha. Murabizi Isirayeli ni igihugu gifite amateka akomeye abantu benshi bazi. Hari n'amasezerano dutegereje y'uburyo Yesu azaza guhindura ibintu byose bikaba bishya. Muri Matayo igice cya 19:28 yaravuze ngo azaza ahindura ibintu byose bibe bishya. Ayandi yarasohoye, ariko aya ngayo kuzahindura ibintu bikaba bishya ntabwo arasohora. Ariko bishatse kuvuga ko Imana itagira n'ibyo ihindura ku buzima bwawe. Imana rero igisezeranya abantu amasezerano, yarangiza ikayasohoza. Nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Ibyo yavuze no kubikora irabikora, yarabikoze izanabikora. Nagira ngo dusenge, ariko nkurarikira gukomeza izi nyigisho. Tuzaziganiraho cyane, turebe n'uburyo Imana yasezeranije amasezerano aruta yandi abantu, yarangiza ikayabasohoreza. Imana yadusezeranije kuzaduha umwana wayo, kandi yaramuduhaye. Tuzabireba, turebe amasezerano Imana yatanze muri Yesu, kuko Yesu
niwe ubitsa amasezerano yose ineza y'Imana yose. Zaburi ya 23 Dawidi yaravuze ku murongo wa 6 ngo kugirwa neza n'imbabazi bizanyumaho iminsi yose nkiriho, ngo nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Bizakomaho rero niwizera Imana, kuko ni umwungeri, Yesu niwe mwungeri wacu. Reka dusenge Imana, tubwire Imana ngo Mana turagushima ko wasohoza amasezerano ariko nabitarayasohoreza. Turabasengera Imana izayabasohoreze. Wizere, ndagusengera mu izina ry'umwami wacu Yesu kandi izayasohoza. Waba ari umuryango, waba ari umuntu ku giti cye, cyaba ari n'igihugu, Imana igitanga amasezerano ika yasohoza. Dusenge. Turagushima Mana yacu, uri Imana itanga amasezerano, uri Imana ivuga bikaba kandi wategeka bigakomera. Turagushimira ko nta jambo uvuga ngo rihere, niko twasomye, abo wasezeranije amasezerano warayasohoje, nabo utarayasohoreza uzayasohoza. Turasenze, sabiye uriya muryango, sabiye uriya muntu ku giti cye, sabiye igihugu cyacu, sabiye abantu ngo basohoreze ineza yawe, kugirwa neza n'imbabazi bibomeho. Nirukanye imbaraga z'umwanzi mu izina rya Yesu, basohoreze amasezerano y'ibyiza, bazashime izina ryawe. Urakoze kubyumvise kandi kubikoze, byambaje mu izina rya Yesu, amen. Mu gusoza rero, ndakwifuriza umugisha w'Imana kandi nkurarikira kugira ngo dufatanye uru rugendo rw'ivugabutumwa, ubisangiza n'abandi. Ni byiza guhamagara n'uwo muri kumwe ukamwumvisha iri jambo ry'Imana, kuko ni jambo ry'Imana kandi rikomeza imitima y'abizera. Ikindi, ubunabishoboye wanakora subscribe nta kibazo, wana sharinga nta kibazo rwose, kuko ivugabutumwa aho rigeze ikoranabuhanga rwose riri gukoreshwa mu buryo bwo kubwiriza ubutumwa bwiza. Ariko twibuke ko abantu benshi banigira ku ikoranabuhanga bagiye mu bibi cyane. Ibyiza rero mureke dufata isi tubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Nge nawe Imana yadukoresha, izina ryayo rigahabwa icyubahiro. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Amen.